umusore Federico we yahuye n'umukobwa aramutereta, umukobwa aramubaza ati mbere ya byose ubundi ukora iki? Umusore ati ndi tisi wa banki Nyamirambo branch. Umukobwa ati wawu, aterega mbanyeneye abasore nk'aba biyubashye sinzongera gucuruza mituyu. Agurisha utwe twose ajya ku micyo no ku myako nyine, ari nako atumira abantu bose. Nuko habura umunsi umwe ngo ubukwe bube, aramubaza ati ariko sheri tisi niwe utanga inguzanyo? Umusore ati wapi, oya, tisi bisobanura mu magambo arambuye ngo toilet cleaner, ukora isuku muri wese. Umukobwa aheza agwa muri koma, n'ubu baracyazinziriye. Umunsi umwe mu gihugu gishishikariza abantu kubyara abana benshi, hamwe ubyara bakaguhemba kubera ko bafite abaturage bake cyangwa bashaje, hari hateguwe gahunda yo guhemba umuryango wari ufite abana 14. Nuko hakaba imiryango imwe yari ifite abana 13. Umugabo wamaze kumva iryo tangazo yibuka ko yari yarabyaye umwana hanze, niko kwegera umugore we amusobanurira yitonze ko yari yarabimuhishe, ariko ko byaba byiza agiye kuzana uwo mwana kugira ngo babashe kwegukana ibyo bihembo byari byateganyijwe, dore ko byari binatubutse. Umugore aramwemerera, umugabo anyarukira kuzana wa mwana. Akimugeze muhira ariko ngo ajye kureba asanga mu rugo hasigaye abana 2 gusa, abana 13. Nibo guhita baza umugore ati abandi bana ubatumye he, kubona amasaha y'irushanwa yegereje? Nyamugore niko kumusubiza ati burya wabaye ukiva hano ugitarabuka nyine ugiye gushaka uwo mwana wawe, ba bana bandi nabo base baba basesekaye hano baje kubatwara ngo babajyane mu irushanwa.